Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi wa gatatu w'isengesho ry'iminsi irindwi, isengesho duherekezamo Bikira Mariya mu bubabare yagize mu nkota zamwahuranyije umutima uko ari zirindwi. Mu bubabare rero agifite, ibyo ku isi byose biramubabaza, cyane cyane ko twebwe turi abana yacunguye. Mu kwakira za nkota, mu kwakira ya mibabaro, ni twebwe yaruhiraga. None uyu mubyeyi mwiza arababaye cyane kubera ukuntu abantu ku isi bakomeje kwitwara nabi. Turasenga dusabira inda zikurwamo. Uyu munsi rero tukaba tugiye gusengera inda zikurwamo n'abantu b'indaya. Indaya ni abantu bicuruza, n'abantu babigize umwuga, ubusambanyi barabugize umwuga. Abo rero akenshi iyo abonye atwite aravuga ati uyu mwana ni uwo kuntesha umutwe, ni uwo kumbuza umwanya wo gukora, kuko aba acuruza ubuzima bwe kugira ngo abashe kubaho. Mu kirundi babita abadandaza amagara, bivuga ngo bacuruza koko amagara yabo, bacuruza ubuzima bwabo. Babaho bitewe n'uko bakoze, kandi gukora kwabo n'uko gucuruza, kandi ibyo bacuruza ni imibiri yabo. Bariho muvandimwe, nawe urabizi ko bariho, hirya no hino ujya ubabona cyangwa se warabumvise babavuga. Hari ababigize umwuga, hari n'abandi babikora kubera kubura uko bagira. Uyu munsi icyo turi gusengera ntabwo ari igituma abantu babindaya, ahubwo icyo turi gusengera ni uwo mwana ugiye kuvuka muri ubwo buraya, nyina agahitamo kumwica, cyangwa se kuko indaya ntabwo ari abagore gusa, hari n'abagabo b'indaya, abo bita abapfubuzi. Umwana yamara kuba yaremwa n'uwo muntu bakoranye iyo mibonano mpuzabitsina, bagahitamo kumwica, gukuramo iyo nda. Hari ibyo bita pire di randome, akenshi iyo umuntu ayifashe ni ukuvuga ngo bayifata bamaze gukora imibonano mpuzabitsina, hanyuma niba hari inda yaba yagiyemo igahita ivamo, igasohokana n'imihango, mbese ntibashe kuba yakomera. Nyamara abo bose ni abana bapfa. Abo ni abantu baba batakambira Bikira Mariya bati rwose tuvuganire kuko turahohoterwa. Uwo muntu ntimwavuganye, uwo muntu nta cyaha yagukoreye, ahubwo niwe wakoze icyaha ujya kwemera kumusama, kandi uzi neza yuko utamukeneye. Byari gushoboka ko wifata, byari gushoboka ko ubireka ntubikore, byari gushoboka yuko washaka ubundi buryo bwo kutamutwara, bwo kutamusama, ariko wowe washatse kuryohereza umubiri wawe, wemera gukora imibonano mpuzabitsina gutyo uko nguko nyine. Umwana amaze kuboneka uti singukeneye, uramwica, kandi nyamara wirengagije ko hari abantu benshi babashaka ariko bababuze. Muvandimwe mwiza, uwo mwana wishe azagushinja mu maso y'Imana. Abantu bari mu buraya bishimira guhora basa neza, bakishimira guhora bahagaze aho kugira ngo bajye kwirwa baryamye, wenda batwise. Akavuga ati ibituma mwita nibitsindwe. Uvandimwe wanjye nkunda, ibi ni ibintu dukwiriye gutekerezaho kandi tukabisengera cyane. Hari abo tuzi bitwara gutyo, hari n'abandi tutazi, ariko bose tubahereje ijuru, tubahereje Yesu,
tubinyujije mu mutima wakira wabikira Mariya umutima wahoranyijwe n'impota zirindwi z'ububabare kugira ngo bene muntu batabarwe umubyeyi wihanganye cyane turakwinginze kugira ngo natwe dutere umwete wo kwihanganira ibitugerageza turakwinginze umubyeyi mwiza ngo utabare abana bari kwicwa n'abanyina mu buraya bakora umubyeyi mwiza utabare izo ntanga ziba zahuye utabare abo bantu bari kukangurirwa gukuramo inda utabare umubyeyi mwiza ubwo gutabaze turabukeneye tukeneye kudutabara umubyeyi dukeneye kutuvuga kandi ukatuvuganira n'ukuri turabawe umubyeyi mwiza turabawe umubyeyi mwiza umubyeyi Bikira Mariya turabawe komeza uduhakirwe maze tuzabone kuba abagenerwa murage bishuru twumve umubyeyi mwiza Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amina Ishapure ubabare burindwi bwa Bikira Mariya Mana yanjye ngutuye ishapure kubera ikuzo ryawe ritagatifu ngo nobaho umubyeyi wawe mutagatifu mu kuzirikana no gusangira nawe ubabare bwe ndakwinginze umpe kwicuza ibyaha nakoze umfashe kwitonda umeno kwicisha bugufi ngomba kugira ngo nshobore kuronka indurugenzi ya zose ziyirimo isengesho ryo kwicuza ibyaha nyagasane ibyaha nakugiriye byose ndabyanze kuko binteranya nawe bikadutandukanya ari wowe ntunzu kandi ngera iteka kandi ndabyangira ko byicishije Yesu Kristo umwana wawe ukunda dawe ubinyize sinshaka kubisubira ndashaka kuba wawe Amina. Ububabare bwa mbere. Umusaza Simeoni ahanurira Bikira Mariya ibizababaza umutima we. Mubyeyi wababaye cyane umaze kubwirwa n'umusaza Simeoni ibizababaza umutima wawe. Warabyakiriye wizera Imana bituma ukomeza kwihanganira ibyakubabaje byose. Tugusabye natwe ingabire y'ukwizera gushyitse. Tata wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungure ridutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuje inemorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa.
Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi ugire ibambe Messi yo se ibya babaje Yesu ubu babare bwa kabiri Yesu bamuhungishiriza mu Misiri mubyeyi bikira Maria wagize umunaniro mwinshi wishwe n'imbeho nyinshi igihe wahungishije umwana wawe Herode ashaka kumwica. Nubwo wari uzi ko ari umwana w'Imana wamwitayeho nk'abantu basanzwe, turagusaba natwe kugira ngo ubwo butwari bwo guhunga Sekibi n'ingabo zayo bahora bashaka kutwica. Twumve mubyeyi mwiza, Dawidi mu ijuru izina ryawe ryubahe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutungure duhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi ugire ibambe yo twibutse iminsi yose ibyababaje Yesu. Ububabare bwa gatatu, ibyababaje umutima wa Bikira Mariya igihe Yesu azimiye. Mariya wababaye bitavugwa igihe ubura umwana wawe muvuye mu minsi mikuru i Yerusalemu, warahangayitse bikomeye wibaza ukuntu wabura umwana w'Imana kandi ari wowe wari uzi uwo ari we. Nyamara we yari yabuze ashaka kurangiza ugushaka kw'Imana Data,
natwe uduhe ingabire yo gushakashaka Imana tutarambirwa no gukora ugushaka kwayo. Twumve mubyeyi mwiza. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubaha, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura uduhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi ugira ibambe, yo twibutse iminsi yose, ibyo babaje Yesu. Ububabare bwa kane. Bikira Mariya ahura na Yesu ahetse umusaraba. Bikira Mariya wahuye n'umwana wawe ahetse umusaraba, yababaye, yakubiswe, yavuye amaraso menshi. Warabyihanganiye kubera ko wari uzi ko umwana wawe ari mu maboko ya Se. Turagusaba natwe kujya tuzirikana kenshi inzira y'umusaraba wa Yesu, no kwifatanya nawe mu mibabaro yagize. Twumve mubyeyi mwiza. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubaha, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura uduhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, mubyeyi w'Imana,
urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina mubyeyi ugere ibambe yo twibutse imisi yose ibyo babaje Yesu ububabare bwa gatanu Bikira Mariya ahagaze munsi y'umusaraba mubyeyi wababaye bitavugwa igihe wabonaga umwana wawe abambwa ku giti cy'umusaraba akawumaraho amasaha atatu mu bubabare bukabije wazirikanye ubugome bw'abantu n'ububi bw'icyaha ari kubabarira nka Yesu dufashe dushobore natwe kujya twihanganira abatwanga n'abatugira nabi kandi tubigirira Imana twumve mubyeyi mwiza Dawidi mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabara ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabara abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina mubyeyi ugere ibambe yo twibutse imisi yose ibyo babaje Yesu ububabare bwa gatandatu Bikira Mariya yakira umurambo wa Yesu mu maboko ye mubyeyi Mariya wagize ubutwari bwo kwakira umurambo w'umwana wawe mu maboko yawe ubwo bari bawumanuye ku musaraba nubwo wari ugucitse kubera ubwoba
watewe no kwitegereza ibyo bamugiriye nabyo byabaye ibyiza Imana yari iguhaye maze ubyemera uko ibiguhaye natwe turagusaba ngo dufashe tujye twemera iby'Imana iduhaye byose twumve mubyeyi mwiza Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaye ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungura ridutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina mubyeyi ugere bambe njyo twibutse iminsi yose ibyababaje Yesu ububabare bwa karindwi Bikira Mariya ashyira umurambo wa Yesu mu mva Mubyeyi Bikira Mariya washinguranye icyubahiro umurambo w'umwana wawe wagize ishavu ryinshi ariko muri ayo makuba waduhaye urugero rwiza rw'ukwemera ukwihangana no kwizera turagusaba kujya twifatanya nawe n'umwana wawe mu mibabaro tugira kugira ngo bitubere intambwe y'ubutagatifuzwe twumve mubyeyi mwiza Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaye ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifungura ridutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria wuje ne muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina
ndakuramutsa Maria ushine muhana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubone giye tuzapfira amina ndakuramutsa Maria ushine muhana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubone giye tuzapfira Amina. Ndakuramutsa Maria ushine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubone giye tuzapfira Amina. Ndakuramutsa Maria ushine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubone giye tuzapfira Amina. Mubyeyi ugire ibambe yo twibutse iminsi yose ibyababaje Yesu. Mwamikazi wabaho w'Imana roho yawe yashingukiye mu nyanja y'ububabare ndakwinginze kubera amarira wasutse muri cya gihe cy'amayoberane undonyere hamwe n'abanyabyaha bose ukwicuza gushyitse dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabara ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabara ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabara baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabara ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabara baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina. Ndakuramutsa Maria ushine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubone giye tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ushine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubone giye tuzapfira amina. Ndakuramutsa Maria ushine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubone giye tuzapfira amina. Tuzirikane ububabare butatu Bikira Maria yatubwiye isi itagizirikana ariko afite. Bikira Maria ababazwa cyane n'abantu bafite inkota yo kwica abandi. Inkota ni nyinshi zica, hari zica roho n'izica imibiri. Inzangano, urugomo, amatiku, ubusambanyi, ubujura, ubugambanyi, ubwicanyi, inzika, kutababarira, guhora n'ibindi byinshi by'imizi ya shitani. Izo zose ni inkota zuzuye mu mitima y'abantu. Izo nkota kandi zibabaza umubyeyi Bikira Maria kuko abazibona. Bikira Maria abona abo zisha bameze nk'imirambo ihora itakira imutakira ngo ayitabare. Muri ubwo butabazi buhoraho uwo mubyeyi arasaba abantu bose ko bakunamura icumu bakareka izo ngeso mbi. Abenshi bumva ntacyo bibabwiye, nabyo bibabaza cyane umubyeyi Bikira Maria.
tumufashe gukiza isi. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungure duhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi ugira ibambe, jya twibutsa iminsi yose ibyababaje Yesu. Ubabare bwa kabiri, tuzirikana isi itazi ariko Bikira Mariya yaduhishuriye kugira ngo nabwo tujye tubusabira. Bikira Mariya ababazwa cyane na roho z'abicwa mu buryo bwari bwo bwose. Ngabo abahotorwa, inda zikurwamo, abicwa bazira inkota z'ubwoko bunyuranye, bose baramubabaza. Izo roho zose abazibona kandi zimutabaza cyane. Niyo mpamvu mukwiye kwamagana ubugiranabi bwose. Nta muntu wemerewe kwica undi, kabone nubwo yaba abimusabye cyangwa se abona bikeneye. Dusabire rero abantu bafite inkota yo kwica abandi, ndetse dusabire n'abicwa. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungure duhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ne muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi ugira ibambe, jya twibutsa iminsi yose ibyababaje Yesu. Ububabare bwa gatatu Bikira Mariya yaduhishuriye ni ububabare bw'uko ababazwa cyane na roho z'abahinyura Imana. Izi roho zirimo abatemera ko Yesu ari umukiza w'ubugingo bwabo, abagikuzimo gushakayo ubukungu, abasenga ibigirwamana, abasuzugura ubucunguzi bwa jambo. Muri izo roho kandi harimo roho z'abinangira bakaba imbata z'icyaha. Hari abantu benshi bahakana ko shitani ibaho kandi bakavuga ko nta bubasha ifite. Bikira Mariya akavuga ati, abo baribeshya cyane. Niba uvuga ko shitani itabaho, urapfobye ubucunguzi bwa jambo. None se niba itabaho kandi nta bushobozi ifite, jambo yazanywe n'iki? Shitani iriho kandi ifite imbaraga ziruta iz'umuntu, kuko yo ari umumarayika. Intambara urwana nayo ntibasha kugaragarira amaso, ariko uhora ku rugamba. Mumenye ko mwaneshejwe n'amaraso ya Yesu, akaba ari nayo mpamvu ubushitani itakibafiteho ubutware,
ariko rero ibasha kubashuka no kubagusha mu cyaha. Hari abantu benshi bakorana n'amashitani bakagikuzimo kuvomayo ubutunzi bw'isi. Ibyo ntimo kabihakane biriho. Kubihakana ni ukubitiza umurindi, kuko ibyo uhakana ntunabirwanya. Haguruka urwanye ububasha bwa shitani. Hinduka ureke kuba imbata y'icyaha. Muri aba kandi harimo abantu b'ingeri zose, abakristu, abavugabutumwa, abihaye Imana n'abandi bahinyura ubukana bw'icyaha, bakavuga ko Imana izababarira, ko nta mpamvu ihari yo kwiyima ibyo ushaka. Sibyo, kuko ijuru riraharanirwa kandi rizagibwamo n'abarikoreye. Kandi kurikorera si ugukina, ni uguhirimbana, kuko rizinjirwamo n'ab'ibyihare. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mutima wa Mariya wababaye kandi utagira inenge, udusabire. Mutima wa Mariya wababaye kandi utagira inenge, udusabire. Mutima wa Mariya wababaye kandi utagira inenge, udusabire. Iyo tugusaba mawe, tuba tuzirikana ububyeyi bwawe huzuye urukundo, impuhwe n'ubwuzu. Hakirwe nakwirukiye ndemerewe, duhijwe n'isi mazura mu muriza, unyemerera yuko ugize uwawe bwite. Nyagasano tubabarire, Kristo tubabarire, Nyagasano tubabarire, Kristo twumve, Kristo twiteho. Mana Data nyirijuru, utubabarire. Mana Roho Mutagatifu, utubabarire.
mana mwana wakijije abantu utubabarire utatu butagatifu imana imwe utubabarire mutima wa Maria witorewe na nyagasani udusabire mutima wa Maria uzirinenge udusabire mutima wa Maria usendereye inema udusabire mutima wa Maria ngoro y'ubutatu butagatifu udusabire mutima wa Maria ugira impuhwe udusabire mutima wa Maria warinzwe icyaha cy'inkomoko udusabire mutima wa Maria wuzuye impuhwe udusabire mutima wa Maria wuzuye ubusugi udusabire mutima wa Maria wanejereje Imana Data udusabire mutima wa Maria mizero y'abanyabyaha udusabire mutima wa Maria mirukire y'abanyabyago udusabire mutima wa Maria ugira inama nziza udusabire mutima wa Maria ugira ibambe udusabire mutima wa Maria ugira ubuntu udusabire mutima wa Maria uduha gutona ku Mana udusabire mutima wa Maria uduhumuriza udusabire mutima wa Maria uhora uturengera udusabire mutima wa Maria utubwiriza gukunda nyagasani udusabire mutima wa Maria waduhesheje umukiza udusabire wowe Imana yatoreye kurera abo yiremeye udusabire wowe muhezi hozabarira udusabire wowe buruhukiro bw'abarushye udusabire wowe abaramukwa bambaza bakaruhuka neza udusabire wowe uduha imbaraga zo gutsinda ubunebwe udusabire wowe watumye ingoma y'Imana igaruka muri twe udusabire wowe huriro ry'amasezerano y'Imana Data udusabire Maria mubwiriza w'abatunganya bose udusabire mubyeyi imiryango yose y'abantu udusabire kishongoro cy'abamarayika udusabire mubyeyi tugabira ibyiza bya roho udusabire ruhimbirwe ibyiza bya nyagasani udusabire kitabashwa cyahetse mwene Data udusabire ushyinguro bw'Imana Data udusabire gururukiro bw'inema zituzamo udusabire ngabire y'ubudahinyuka bw'Imana udusabire ugeni wa Roho Mutagatifu udusabire mubyeyi wa jambo uhoraho udusabire shumbushanyo y'Imana muri twe udusabire wowe bibagiza ry'ubwiza udusabire wowe mugenga w'inema zose udusabire mutima wa Maria warushye uhungisha umwana wawe Herode ashaka kumwica udusabire mutima wa Maria washengutse umusaraba w'umwana wawe yabambweho witikwiye mu rwobo udusabire mutima wa Maria wahuranyijwe n'inkota y'ububabare wakira umurambo w'umwana wawe ukawushyira mu mva udusabire ntama w'Imana ukiza abantu ibyaha udukize nyagasani ntama w'Imana ukiza abantu ibyaha utwiteho nyagasani ntama w'Imana ukiza abantu ibyaha utubabarire mubyeyi mutagatifu w'Imana urajye udusabira tubone guhabwa ibyo Yesu Kristo yadusezeranyije dusabe Mana nyir'ubuzima reba n'umutima utagira inenge wa Bikira Maria
wahuranyijwe n'inkota y'ububabare mu rupfu rw'umwana we, maze wakira amasengesho tuturishije uwo mutima wuje ituze, impuhwe n'ubutungane. Amina. Nihasingizwe umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Nihasingizwe umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Nihasingizwe umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Yezu wanjye, ngirira impuhwe n'imbabazi ugiriye agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu. Yezu wanjye, ngirira impuhwe n'imbabazi ugiriye agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu. Yezu wanjye, ngirira impuhwe n'imbabazi ugiriye agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu. Mwamikazi utarasamanywe icyaha cy'inkomoko, udusabire. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi wa Kibeho, udusabire. Mwamikazi w'ingo zacu, udusabire. Mwamikazi w'abatowe, udusabire. Mwamikazi w'abagenzi bagana mu ijuru, udusabire. Mwamikazi w'abagukunda bose, udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena.